Guys, nongeye kuguhereza ikaze kuri The Truth Inside. Ndakwifuriza amahoro n'imigisha wowe uherereye hirya no hino, waba uherereye muri Leta Zunze za Amerika cyangwa se muri Asia no muri Europe, muri Afrika hose no muri East Africa. Yes, mboneho kugushimira wowe wasoje gukora subscribe no kudusigira ubutumwa hasi. Wowe ukomeza kubana natwe umunsi ku wundi, nkomeje kugushimira cyane, warakoze, Imana iguhe umugisha. Mboneho no kubwira nutarayikora subscribe, ureba ahantu kabisa handitse subscribe kandi subscribe kugira ngo ujye kwakira imwe mu nkuru zacu cyangwa imwe muri showbiz tukuzanaho umunsi ku wundi. Kubwo munsi rero mbere yuko twinjira mu kiganiro nguhereze ikaze muri showbiz yacu no munsi, nashaka kubwira ko Davis yakoze agashya ku mbuga nkoranyambaga kuri social media hose, ahantu hose niyo nkuru irimo kugenda ivugwa ku bitangaza. Davis yakoze kabisa mu gihe yari arimo kubarizwa hanze. Guys, yes, rizarikora kabisa, social media rizarikora. Mwibutsa rero ko uri kumwe na musore wanyu ari we Bahati kuri The Truth Inside. Uyu musore rero uyu musore bita Davis D, umwami cyangwa se the hitmaker, wivugiye ngo ati ni Shamboy. Nkuko rero musanzwe mu muzi rero, muribuka amakuru yigeze kujya hanze bamuvugaho cyangwa se hasota imwe mu voice arimo arasaba imbabazi umukobwa bakundanaga, dore ko yari ameze nk'atari mu rukundo, ashaka kugira ngo ajye yirira isene cyangwa se akomeze kwirira gahiti, akajya amubwira ati izo video no zishira hanze cyangwa izo audio no zishira hanze. Ariko umukobwa aza kumubwira ati uzi n'ibindi utaruzi, ubu ngubu sasa sorry, I'm pregnant, mfite inda yawe. Muribuka uburyo Shamboy uburyo yavuze, yahise avuga ati Davis D yahise ashira hanze aravuga ati amwohereza voice avuga ati mbabarira, nago nshaka ibyo ngibyo, nago byari birimo ibyo ngibyo, nago nshaka kugira ngo bigiye mwitangazamakuru, wowe reka nze ngushake turebe icyo twaganira kugira ngo ibyo bibazo bive mu nzira. Murabyibuka rero namwe mu mavoice yagiye ajya hanze, yagiye asakara no hirya no hino, umukobwa arimo kumubwira ati buri kimwe cyose wagiye ugeraho byose ninjye wabikugejejeho. Kabina video washatse kuzaza ushaka gushutingira muri za Dubai, ninjye wajyaga uzishura, urabizi byose ko njye yabikoze, ndashaka amafaranga yanjye ungarure n'imodoka yanjye iki. Ariko uwo bita Davis D we nago byamukoraga, yahitaga musubiza ati urazi amafaranga ninjiza kuri YouTube, z'amafaranga indirimbo yanjye yariyo nyishize namaze kwishyura ku rubuga rwa YouTube kuri channel yanjye, uzamafaranga itayinjiza, winganjisha amafaranga kuko ayo wama yose naya kwishura. Byavuzwa amagambo menshi, baterana amagambo atari makeya. None dore ubwa kabiri, dore byongeye bimubayeho ubwa kabiri, dore ikimubayeho muri kano kanya. Iyi ni ifoto rero yakomeje gusakara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ubwo yasohokaga bayishize twese tuyisanga ku rukuta cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga kuri account y'umuntu bita Gasukumeti ari we Skizo, ayipostinga iherekejwe n'amagambo menshi cyane ngo mwirebere wa musore wanyu mukunda ari we ukora icyo bita yise ni hitmaker, ari we bita Davis D Shamboy, umwami w'abana. Nkuko mubizi rero naho akunda kubyivugira mu video agiye atandukanye, kandi na videos nyinshi usanga zisakayemo abana b'abakobwa, harimo abana b'abakobwa beza b'ibizungerezi bo hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye. Rero uyu Davis D yagiye akora ibintu byinshi cyane, dore ko yagiye yamamara mu ndirimbo zigiye zitandukanye, nubwo asora indirimbo ugasanga kuri YouTube irakunzwe, ariko muri rubanda ugasanga nagira irafata hit. Ari uyu muhanzi rero Davis D, ubwo ifoto yamaraga kugera hanze, abantu benshi cyane bakomeje kuvuga amagambo atari makeya. Bamwe aho bavuga ati dore sha komeza wirira abana, ibyo ngibyo uwo Gasuka arimo aravuga nago azi ibyari byo. Icyambere nuko wabashe kwibuka ukagira ubwenge bwo kwikingira. Undi araza aravuga ati ngo uwo bita Uwera Janine aravuga ati ngo Yesu we Mana yanjye ndebera nk'ibi ngibi, cyokoze Imana ibababarire. Ni comment nyinshi cyane zagiye zerekeza ino foto ku rubuga rwa Instagram aho bita kuri Gasuku Media, aho abantu benshi bagiye batera comment zigiye zitandukanye. Umwe ku ruhande usanga bashigikiye uyu musore bamubwira ati komeza wirira abana n'ubundi ubuzima ni butoya,
abandi bakavuga ati ntago yagakwiriye ibi bintu ntago byagakwiriye kujya hanze guys mujye mwiyubaha kuko ikintu cya mbere nk'aho umuntu uzavamo umugabo ejo hazaza ntago ibi bintu byakagombye kujya hanze ibaze nk'umwana wawe mu gihe azaba arimo arakura amaze kugira ubwenge akazabona ifoto ya se iriho bino bintu mwitangazamakuru hirya no ku mbuga nkoranyambaga guys ni ibintu rero byakomeje kuvugwa amagambo menshi ni comment nyinshi cyane ugiye kuri rubuga rwa Hasi Media wasanga comment nyinshi cyane kuri ino foto y'uno musore bita Davis D. Rero umuziki wo mu Rwanda kabisa no kugomba kushakira ikintu tugomba kwigaho kuko abantu benshi nk'abahanzi nago bashaka kumenya izina ryabo n'uburyo bagomba kuririnda iyo abaye umuhanzi ubundi ugomba kubanza ugakavalinga inuza yawe izina ryawe n'imirimo yawe ukora kuko iyo tushiye gatoya usanga you calm down ibintu byose bita bisubira hasi. Nibyo rero nashaka kujya mu mite nkugezaho kuri The Truth Inside nkubwiye ati ni wa musore wanyu Bahati Chris nk'ibisanzwe ujye dutsigira ubutumwa hasi ndetse unakore shares ku nshuti zawe ndetse unasige na like guys tuba twikeneye nkubwiye ati rero ni bye bye stay tuned kuko turacyari kumwe nawe umwanya kundi umunota ku wundi.